Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Kristo ahabwa icyubahiro. Uyu ni umunsi mwiza Imana kandi duhaye, umunsi wo kumushima, wo kwihimbaza. Bibiliya iravuga ngo twishimire Uwiteka, kandi ngo kwishimira Uwiteka nizo mbaraga zacu. Abamwubaha, abamupfukamira, abamuhimbaza, rero kwishimira Uwiteka reka zitubere imbaraga zacu. Haleluya! Reka muri kino gitondo dushimire Imana. Bibiliya yavuze ngo twishimire Uwiteka, twishimire imbaraga ze nyinshi. Haleluya! Uyu munsi turi kuwa gatatu, itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu 2024, hanyuma tukaba turi ku munsi wacu wa 365. Ni umunsi wo kurangiza umwaka wacu wa Commanding Your Day. Rero Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi twujuje umwaka dukora Commanding Your Day. Rero turashimira Imana yadushoboje, turashimira Imana yaduhaye imbaraga, turashimira Imana yaduhaye kongera kandi kubikora. Haleluya! Rero dusome hano muri Zaburi ibice 63, umurongo waho wa gatandatu n'uwa karindwi. Reka ariho dusoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima." Hanyuma akavuga ngo, umurongo wa karindwi: "Uko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nzagutekereza mu bicuku by'ijoro." Amen, haleluya! Aya niyo magambo tugomba gusengeramo muri kino gitondo. Reka iri ritubere isengesho. Bibiliya yambwiye ngo umutima wanjye uzahazwa nk'uri umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushima, kazagushimisha iminwa yishima. Haleluya, Imana ishimwe. Kamubwire, nta wundi ugomba gushima, nta wundi ugomba guhimbaza uretse Imana, nta wundi tugomba gupfukamira uretse Kirisito. Haleluya! Reka nkubwire, muri kino gihe cyangwa se muri ino minsi, icyampa umutima wawe akaba ari Imana uhimbaza, akaba ari Kirisito ushima, akaba nta wundi ugomba guhimbaza uretse Imana yonyine. Haleluya! My God, turagushima Mana yuko ari wowe tugomba gushima wenyine. Bibiliya yambwira ngo dushime Uwiteka wenyine, tuba ari we wenyine dupfukamira, ari we wenyine turamya. Icyampa nawe iryo rikubera isengesho yuko ari nta yindi Mana ukwiye kuramya, yuko nta yindi Mana ukwiye guhimbaza uretse Kirisito wenyine, kuko Bibiliya yambwiye ngo umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, kubera Uwiteka, kubera kuvuga Uwiteka, kubera gutangaza Uwiteka, kubera kuvuga Uwiteka. Akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Oh my God, ishimira Uwiteka, himbaza Uwiteka. Umutima wawe nushime, nunezerwe, nuvuge ko Imana ikwiye gushimwa. My God, oh, rakarababaza barabakora bazokora baboza. Oh Jehova Jireh, akira ishimwe. Muri kino gitondo tubyuka tujya muri shuguri zacu, imitima yacu, oh my God, iraze kugushime, iragutse ngo ivuge kugira neza kwawe, kubera ko uzishimwe, kubera ko wuzuye gukomera. Ribabarababara bazakara babozana. Oh Jehova Jireh, Jehova Jireh, uko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nzagutekereza mu bicuku by'ijoro, mu ijoro rinishye magutekereza, mu ijoro ry'igicuku kinishye. Reka nkuvuge. Reka barababura bakori abaga mera bashenererere. Jehova Jireh, nushime, nupfukamirwe, nutamirwe, nukomerwa amashyi. My God, rabababa, birongera kandi ukabikora, Mwami. You can do it again, oh Lord. Riyababashana bababaze kurababuzana. Ushimwe, nushyirwe hejuru. Umutima wanjye uragushima, umutima w'ugushyigira gushima. Uri muntu ahantu wese arazamura izina ryawe mu izina rya Yesu. Nupfukamirwe, nushyirwe hejuru, ni mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye, amen. Uwiteka akugirire neza, Uwiteka aguhaye ibihe byiza kandi byuzuyemo ibyishimo. Ngaho mushime, ngaho muhimbazwe, ni mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye, amen.